Umuntu wo kuza gufunga gutyo gusa uko wiboneye. Bamfunze burya byaranambabaje cyane. Burya kumva ngo ngiye, ngo mvuye mu rugo, mfashe essence yanjye, ngo ndaje, ngo nje kukwitaba, hanyuma uhita umbwira ngo kuramo inkweto winjiremo hariya, ugatanga raporo y'uko ngo wanyweye litiro 100 za essence uri kuza kunshaka, ukanambura, ukarasa n'amasasu atatu, ayo mafaranga kandi akagenda akaribwa. Siko babigenza se? Siko mubigenza mwebwe? Siko mubigenza? Nakubwiye ko rero ko ino nshuro njye nkimara gusohoka kuri case ya Mutesi, njye naravuze mu mutima wanjye, ndavuga ngo undi munsi RIB yampamagaye, naba ngiye gutanga ubuhamya, naba ndi kugira gute, ntabwo nzabitaba, kuko niba umuntu ashobora kuza kubitaba mugahita mumukubitaho ibyaha icyenda, ibyaha icyenda nk'aho wafashe ikihebe, kandi n'abo bakaritasi bakaza bakabyenjoyinga, bakaza bakavuga ngo jihadi, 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 niwe nawe ejo bundi wowe utahiwe. Ntimukajye mufasha uduca ku hari ukuntu ngo usanga inkoko iri gufasha agaca gusangira inyama z'inkoko ngenzi yayo. Iyo ya nyama ishize, agaca niwe gakurikizaho. None si ibyo ngibyo ngiye ntabibona. Urambwiye ngo uhamagaye ngo Jihad ari Norvège, ndavuga ati uzaze kuri sitasiyo ya RIB ya Kicukiro. Umuhungu araje azi ko ari butegere mu kazi, yumva ko nta n'ikibazo kabisa. Uhise umukubitaho dosiye icyenda. Ubwo ngaho ni ukumushamika, ko nawe ntabwo uba uri sure neza ko icyaha wamugenjejeho gifatika. Urashaka ko afungwa, ugashaka dosiye zose.